na jenja kureba ikindi nico kwifatanya na Cogebanque kwera ko iri mu baterankunga b'iki gikorwa kuko ndi brand ambassador wa Cogebanque enda yakurikirana nsanzwe nyara kuri televiziyo ariko nibwo bwa mbere narinje kuyareba live. Nabikunze cyane, nabonye ari umukino mwiza kandi ushimishije, byari bishimishije muri make. Isiganwa rikomeje kugenda neza, cyane cyane ko kugeza uyu munsi ari umunyarwanda ufite maillot jaune, so ni ibintu byiza cyane. Kandi natwe ku ruhande rwacu nka Cogebanque hari abantu benshi barimo kuryitabira, bigatuma ducuruza product zacu nk'uko tubishaka. Ubu ngubu turimo turageza ku banyarwanda konti yitwa Iteza Imbere. Ni konti ufungura ntihagira amafaranga ucibwa buri kwezi, kandi ukabasha kuyigeraho ukoresheje telefone zigendanwa ku ba agent bacu bose ndetse no mu branch yose. Iyo ufunguye Iteza Imbere konti ya Iteza Imbere, tuguha uburyo bwo kubitsa ukoresheje telefone, bufitemo kandi n'uburyo bwo kohererezanya amafaranga twita send money, akaba ari uburyo buhendutse ugereranyije n'ubundi buryo bwose bukoreshwa mu Rwanda mu kohereza amafaranga. Kandi ntibisaba ko uba ufite konti muri Cogebanque cyangwa se uri umukiriya wa Cogebanque. Umuntu wese aho yaba ariho hose ufite telefone igendanwa, ushobora kumwohereza amafaranga akabasha ko yabikuza ku mu agent wacu.